Za filime z'ubwenge ni bande bateguye kugira ngo filime z'ubwenge zibageraho? Koperative Ubumwe n'Imbaraga Musanze, ku bufatanye na Fay Presentation, filime z'ubwenge zikabageraho. Mbibutse, uri mu karere ka Musanze, niba uzi ko uri umu DJ utanga umusanzu neza, ikibazo cyose wagira, hamagara iyo nimero uri kubona kuri screen yawe, baragufasha neza. Yes, alright. Mudasobwa mugasobanuye komi number one. Modernization, Ukamenya ngo ni ku bufatanye n'Ubumwe n'Imbaraga Musanze, tutorization, filime z'ubwenge zikabageraho. Modernization, Skill. Domisi wigwa na Polikomi number one, mudasobwa mugasobanuye. Skill. Agahinde kamwe karangira Domisi. Mbibutse, uherereye mu karere ka Rubavu, wifuza filime za mudasobwa mugasobanuye, gana kwa DJ Vinox. All my niggas, Agufitiye ibikoresho bya elegitoronike, cover face like akagira ubwoko bw'amatelefoni yose mwifuza, akagira flash ndetse na memory card ku giciro cyiza. Baba, Aho ngaho mwigora kwa DJ Vinox. Feeling good, banana. Music don't need permission to enter your space. DJ Nino mu karere ka Gakenge You go feel. n'abakiriya bawe kunda cyane. Music don't need permission. DJ Fuadi mu Gahunga k'Abarashi, ndakureba neza cyane. Yeah, you know say you go feel. Domisi wigwa na Polikomi number one, igisubizo kuba DJ mwese. Awilo lukoma. Skill. Ekuchika tokawa. Bobadni ikwoba. I live in like no other. Ekwanya na kwaju kwaju nyabido. Mbonera kwibutsa aba DJ bari mu karere ka Musanze gukomeza gutanga umusanzu neza, ubundi filime za mudasobwa mugasobanuye mukazibona neza cyane. Music don't need permission. Yeah, so. Wasanga iwawe utakigira appétit, ukarenganya uwaguteguriye ifunguro, waba Wasanga utakigira appétit, ukarenganya uwaguteguriye ifunguro. utacyumva impumuro mu biryo byawe kuko isi yagusize. Ibanga nta rindi rero, twabazaniye urusenda rw'akataraboneka rufite uburyohe ntagereranywa, akaryoshye. Ni urusenda rutuma ugira appétit, rukarema ibyishimo mu muryango wawe, hahandi usoza kurya ugikeneye gukomeza ndetse wikomba intoki. Akaryoshye ni urusenda ruhumuza ibiryo ndetse rugaragara neza mu maso y'abarureba. Dufite urusenda mu gacupa kanini na gato, uhitamo bitewe n'urwo wifuza. Ukeneye kurangura, waduhamagara kuri 0790314317. Wowe ntiwigore, aho waba uherereye hose turarukugezaho. Akaryoshye, urusenda rwiza rwujuje ubuziranenge. Aya, Domis mwenyewe, mudasobwa mugasobanuye komi number one, ukamenya ngo ni ku bufatanye n'Ubumwe n'Imbaraga Musanze, filime z'ubwenge zikabageraho. Aka ni agahinde kamwe karangira. Silver Silver Screen barakuzaniye, ukamenya ngo ni ku bufatanye na Pay Presentation, filime z'ubwenge zikabageraho. Dore uko dutangiye filime yacu sasa. Tangiranye umugabo uri kwiyambaza Imana, agasenga. Camera ready. Mutegure kamera. Ram ready. Pay itegure gusobanura. Start camera. Kamera mutangire muzikoreshe. Action. Action! Igikorwa yewe, za filime z'ubwenge mwenyewe mudasobwa mugasobanuye, ku bufatanye n'Ubumwe n'Imbaraga Musanze, filime z'ubwenge zikabageraho. To za filime zirangira, DJ Sariki, DJ Mwanya, DJ Jacques, aho ngaho mu Burundi, mubwire abakunzi banyu yuko mudasobwa mugasobanuye yagarutse mu kazi. Domis wigona poli mbari amayoberane nayo, ijambo ku rindi. To za filime z'ubwenge, The Attacker, izina rya filime. Dore ko dutangiye filime yacu sasa, kwereka dutangiranye. Abaturage basa n'abigaragambije, abaturage bahanganye na polisi. Za filime z'ubwenge to. Court के बाहर public की Nk'uko mubibona, uyu munsi लड़ाई है imbere y'urukiko hari imbaga y'abaturage benshi, इसकी वजह abaturage bari kwigaragambya और ना badashaka kumva ubuhamya bw'uyu mugizi wa nabi wishe abantu benshi. ही terrorism का case है। इस case से पूरी दुनिया Uyu mugabo bazanye mu rukiko kuburana bitewe no gukora icyaha cyo kwica abaturage benshi case है ऐसी ntabwo ari umugabo usanzwe uzi mu gihugu cy'Ubuhinde gusa, उन्होंने पूरी दुनिया ahubwo asanzwe azwi n'ibindi bihugu, success bitewe n'uko uyu mugabo yigeze kubaho umuntu ukomeye cyane, akaba software industrialist. Full sensational software industry. Isi yose iramuzi bitewe n'uko yakwirakwije tekinoloji mu bihugu bitandukanye. Uyu mugabo asanzwe azwi kandi akomeye, Ram bakaba bamwita Rudrandi Ramakrishna Raju. Krishna Rao ऐसे कामयाब इंसान Nubwo bari kumushyiraho ibihuha ngo yishe abantu, uyu mugabo wabazanye mu rukiko खुद एक ako kanya, dore umunyamakuru sasa ngo barahita bamwataka. किसको कामयाब We, ninde uri kwita umugabo urenze? इंसान बोल रही है? Ni ibiki yagezeho? Ni ibiki yatsindiye? उसकी वजह से Wabuze abantu babuze ubuzima bwabo kubera uyu mugabo. Umugabo ari mu rukiko. जिंदा है वो। Uriya mugabo ni umwicanyi. Umva amagambo ari hano. Umugabo ari imbere y'abacamanza, umugabo ari mu rukiko. Uyu mugabo byagenze bite? Uraza gusobanukirwa. सुनवाई का Uyu munsi ntabwo ari umunsi wo kumva ikirego cyawe. आखिरी दिन है। Uyu munsi ni umunsi wo gufata umwanzuro ku rukiko. सामने खुद की छवि को साफ रखने के लिए Wa mugabo, bitewe n'ibikorwa byo kwirinda कितनी ही मासूम लड़की watumye abakobwa 10 bapfa. इस डर से Si n'ibyo gusa kandi, कि वो तुम्हारे abantu 25 खिलाफ गवाही bose barishwe bitewe n'uko ari wowe watanze itegeko, फरमान जारी कर kubera ko wari uri ku gitutu, ufite ubwoba yuko baraza gutanga ubuhamya no mu rukiko bakagushinja, bikarangira ufunzwe, ufata umwanzuro wo kubica. अदालत के सामने तुम अपने साथ Ibyo byaha byose warabyemeye, nta na kimwe wigeze uhakana. या तुम्हारा वकील Hari ikindi waba wifuza kubwira urukiko, cyangwa se ngo avoka wawe ना चाहते हैं? akibwire urukiko? Dore umugabo ngo aritegereza, umugabo ngo yemeye ibyaha byose. Kurikira unarebe, umugabo yazunguje umutwe. Dore umwavoka we disi nawe ngo biramurenga, nta kindi mfite cyo gukora. लोगों पर गौर करने के बाद Nyuma y'ibimenyetso byose byashyikirijwe urukiko, Section 3 turebye mu ngingo 310 110 के तहत सबूतों को मिटाने, gushaka guhishira ibimenyetso, छेड़छाड़ करने, section 307 twareba mu ngingo 307 के तहत कत्ल के प्रत्यक्ष ubwicanyi wakoze ako kanya ndetse n'ubundi bwicanyi ndengakamere wamanje gutegura, या अप्रत्यक्ष, nyuma ukabushyira mu bikorwa. अदालत ने फांसी Wa mugabo we, uhawe igihano cyo gupfa. Dore umugabo ngo baramukatira, bakamukatira urwo gupfa. Rudra Prakash Ramakrishna Rao को फांसी Urukiko rwanzuye yuko Ramakrishna की सजा सुनाई। Agomba kumanikwa mpaka apfuye. इस फैसले से खुश है। Abaturage ndetse n'izindi nzego bakaba bishimiye umwanzuro w'urukiko. Tugarutse kwa muganga sasa, ni amakuru ari kunyura kuri televiziyo. Kurikira unarebe. Mana yanjye, kwa muganga hari umukobwa uriyo, dore ngo aramererwa nabi. Za filime z'ubwenge mbarabayobera ni nayo, ijambo ku rindi. Heartbeat fast हो रही है। Umutima urimo uratera cyane, mugende muzane inshinge. Bigenze bite? Kubera iki arwaye bitunguranye? जल्द कोर्ट फांसी की तारीख मुकर्रर Urukiko rukaba rwatangaje yuko ruzabamenyesha umunsi bazamanikiraho uyu mugabo. Off the TV. Iyo televiziyo muyizimye. Ni umudogiteri uri hano sasa. Dore umurwayi sasa nawe ngo arahita atuza. Heartbeat ऐसे ही नहीं बढ़ी। Uyu mukobwa yaratangiye kumererwa nabi news soon. Bitewe n'uko yari yumvishe bari kuvuga uburyo bazica se. Kumbe wa mugabo uri muri gereza, uyu mukobwa uri kwa muganga n'umwana we. TV on मत। Ndimwongere kwatsa iyo televiziyo habe na rimwe. Uyu mukobwa byagenze bite? Kubera iki se ari muri gereza, uyu mukobwa akaba ari kwa muganga? Urasobanukirwa, mbara amayobera ni nayo. Dore umugabo muri gereza yihebye. कैदी को फांसी की सजा होती है। Umwavoka wawe yagiye mu rukiko yaka uburenganzira cyangwa se uruhusha rumwemerera kuza guhura nawe. वकील कोर्ट से special orders ले Kandi urabizi, ni ibintu bitemewe kuba umuntu yapfa guhura n'umuntu ufunzwe ariko yarakatiwe urwo gupfa, ntabwo bipfa gushoboka. Uze. Arifuza kuvugana nawe. बात है यही Wa mugabo we, niba ushaka gupfa, लटका देंगे तुझे। Humura, uraza gupfa kandi uraza gupfa umanitswe. बेटी की भी लाइफ लाइन काटने के लिए Gusa nubwo uraza gupfa umanitswe, wa mugabo we, बस एक चुप umenye neza yuko umwana wawe w'umukobwa nawe azicwa n'igitutu cy'abantu, kubera ko bazagenda bavuga ko se yari umwicanyi. Ibyo. Ibyo bintu ubyibuke ubwo uraza kuba uri kuvugana n'uyu mwavoka wawe. Dore umwavoka nka Bodisi, uyu mugabo batubwiye ko yari akomeye mu bihugu bitandukanye, yakwirakwije icyo bita ikoranabuhanga, bya bindi bavuga ngo ubuzima bwa muntu ni uruziga. Ariko dore umugabo ari muri gereza. Do! नहीं नहीं किया तो कुछ Nyakubahwa, kubera iki wemeye ibyaha byose kandi nta cyaha na kimwe wakoze? लोगों को जीने की Ubuzima bwawe wabukoresheje utabara ubuzima bw'abantu benshi cyane. Sir इस तरह Ntabwo wapfa kubura ubuzima bwawe guca, ntabwo byaba binyuze mu mucyo. ये open करना Ndakwinginze, akirasenya kuri izi mpapuro, twongere tujurire, tuje mu rukiko, tujye kuburana busha. कोई मूल्य Ubuzima bwanjye kano kanya ntacyo bumaze. मेरे प्राण मेरे Mpangayikishijwe n'ubuzima bw'umwana wanjye w'umukobwa. Umugabo afite agahinda, umugabo bamukatiye urwo gupfa, bagomba kumumanika. Dore umugabo ngararira. Ndakwinginze genda, avoka, ntacyo utakoze, igendere basi. Dore avoka ngarahaguruka sasa, naho ibintu bikamurenga. होकर भले ही आप हार मान Kumanika amaboko bitewe n'ibi bibazo urimo, न्याय की मूर्ति abayobozi bakomeye mu gihugu Lekin- ndetse n'abacamanza bakomeye ऊपर वाले bashobora kwemera yuko uri umunyabyaha, Lekin- ariko Imana yo mu ijuru ntabwo yabyemera. आंखों पे नहीं। Ntabwo Imana yo mu ijuru yabyemera. आपकी ये खामोशी सच्चाई का तूफान Imana ntizahitamo guceceka kwawe Ah. niba ari mwiza yagusubiriza, रूप धारण cyangwa se niba ayo marira uri kurira azamanuka nka tsunami. में एक दिन तलवार बनकर उभरेंगे। खुद को कमजोर मत समझिए sir. Uko byagenda kose, Imana ntizakurengera, ntizafata umwanzuro w'ibizakubaho. To avoka nawe nuko yamubwiye. Za filime z'ubwenge, DJ Sanich, DJ Mwanya, DJ Jacques, mubabwire ko nagarutse mu kazi. Komi number one, ukamenya ngo ni ku bufatanye n'ubumwe n'imbaraga Musanze. Banyita mudasobwa mugasobanuye, abanzi muranzi, ntabwo ngereranwa. Nababwiye ko noherejwe n'Imana, ijambo ku rindi, agahinde kamwe karangira. Basi kwereka sasa ibyo byose bimaze kuba, tugaruke sasa mu nyubako ya chief minister, ahantu bisa muri Andanapoli. Sasa Abanyarwanda, kugira ngo musobanukirwe, mwihanganire pose, nibakubwira ngo chief minister, kugira ngo ubyumve neza, umufate nka meya mu gihugu cy'Ubuhinde, kubera ko chief minister aba ayoboye leta imwe. Murabizi igihugu cy'Ubuhinde ni kinini bya hatari. फूलों से सजाया हुआ Impamvu mu mujyi wacu wa Antanapoli Hall है। ibirori bikomeje kurimbanya, राज्य के CM uyu munsi murabizi neza yuko hari ubukwe bukomeye cyane bwa Puriyarao. Singh Rathore की बेटी प्रिया की शादी का अवसर, Puriyarao akaba ari umukobwa wa chief minister जिसमें bita Rayudu. CM और Ubu bukwe bukaba bwitabiwe n'abayobozi batandukanye और कौन baturutse mu bice bitandukanye by'igihugu. से शादी Bose baje kwitabira ubukwe bw'umwana wa chief minister Rayudu muri Antanapoli. Za filime z'ubwenge, ndagusuhuje nyakubahwa. CM साहब। Uyu bamwita chief minister, nawe aturutse mu kandi gace. Sasa dore abandi bayobozi batandukanye batangiye kuhagera. Uyu mugabo muri kubona mu mwite nawe nga meya, nawe n'undi chief minister uje mu bukwe bwa chief minister w'aka gace ka Antanapoli bise Rayudu. अंदर ही है। Mugende mukomeze muhure na Rayudu. Governor भी यहाँ पहुँच चुकी। Gavana wa leta yacu nawe akaba ahagaze, abaofisiye bakomeye cyane b'abapolisi akaba aribo bari kuja kumwakira. Dore gavana. देखो आइए। To mukomeze imbere, turabinginze. CM साहब नजर नहीं आ Chief minister ari he? Dore ngo uri imbere, dore chief minister uturuka muri kano gace ka Rayu ka bamwe, uyu bamwita Rayudu, aturuka muri Andanapoli. Uyu niwe uyoboye kano gace, mu yandi magambo ayoboye aka karere. नमस्ते governor साहब। Ndabasuhuje gavana. नमस्ते। Ndagusuhuza chief minister. मित्र है। Uyu bamwita Chastity, nawe ni chief minister. और ये governor साहब Uyu nawe akaba ari gavana wacu. मेरी wife. Uyu bamwita Nilimara, akaba ari umugore wanjye. Ndabasuhuje, anko, wegera imbere. ये मेरे ताऊ जी। Uyu ni anko wanjye. हमारी राजनीतिक पहचान की धरोहर। Yakoresheje imbaraga zose. zose zishoboka kugira ngo politiki yacu muri kano gace itere imbere. ये होते तो मैं Iyo ataza kuba we, ntabwo twakabaye turi hano. Ndabasuhuje, sabo, reka nigendere. Ni uncle uri hano. None se umugeni ari he? Dore nguriya umugeni, ngomba ni umwishwa wanje uwo ngiye gushingira umukobwa wanjye, ni umwishwa wanjye. Umva umugabo uri hano. संभालता हूँ और मेरे पास Ngomba kwita kuri iyi leta, को वो संभाल uriya mukwe wanjye nawe akita ku biri kubera muri kano gace. से दो शिकार। Uri umunyabwenge wa mugabo we, ntabwo wifuje ko umukobwa asohoka ngo ave mu nzu iwawe. Ako kanya hari undi waje sasa, baramurinze. इसी राज्य के CM Madamu, reba ura uri kuza ni umwana wa chief minister guturuka mu gace bise Telengana. बेटे हैं। Uriya nawe ni umwana wa chief minister, ubwo bivuze ko अरे कहाँ रह गया तेरा बाप? We, papa wawe ari he? Uncle Nyihanganira. Meeting में busy थे। Yarahuze, niyo mpamvu naje mu mwanya we. Sasa uyu mwana muri kubona, bisobanuye ko nawe se ari meya, nawe se ni chief minister, ubwo afite akandi karere nawe ayoboye, ariko se ntabwo yabonetse, umwana niwe waje. हाँ, कोई बात Oh, byiza. मैं बस उसे high Wareka nkamanza ngahura na Puriya? Yego, genda urebe Puriya. Dore umwana ngaracyaho agiye kureba Puriya. Ni ubukwe bukomeye cyane, za filime z'ubwenge. Nyakubahwa, कितना मुश्किल हो जाएगा मेरे। Turakwinginze, Nagred ntazigera atsinda amatora, turagusabye. Mbere na mbere mugende muhure na chief minister. Uyu musaza hari ibyo bamwongereye. Ako kanya dore ngarahinduka. Uyu yitegereje guca abona uncle we yahindutse. आप बैठिए। Mwicare, nabinginze mwicare. Dore chief minister ngaravayo. हाँ, Nagusuhuza chief minister, umeze ute sha? के रोड़े मनोज यादव को मरवा Muri kano kanya tumeze neza, ntabwo tukigwaye umutwe bitewe n'uko munareti watumye yicwa. Niki byagenze bite? की बेटी को भगाकर ले गया। Umwana wawe amaze gucika, acikanye n'umugabo umwe, agiye gushaka umugabo utari uwo wamuhitiyemo, yakoze icyo bita elopement. कौन ले गया? Yacikanye nande? Ranjit का बेटा। Ajanye n'umwana wa chief minister guturuka mu karere ka Terengana. Sasa musobanukirwe neza, ni nguko meya w'akarere utuyemo umwana we baza bakamutwara, umutwaye nawe ari umwana wundi mu meya uyoboye akandi karere. So, umugabo arahinduka, yibuka umwana uburyo yaje akamubwira ngo wareka nkamanza ngaja guhura na Puriya. Umugabo arahinduka, za filime z'ubwenge. So, mugabo arahinduka. Muri ibigoryi, mwari muri gukora iki hano? उसने जो काम किया है ना, उसने Ntabwo yagakoze ibintu ngibi. हमारे इतने सालों की Yangirije ishusho yacu imbere y'abantu, uranyumva neza? N'icyubahiro cy'umuryango aracyangirije. Mukherjee. Ntabwo yakwangiriza icyubahiro cy'umuryango, uncle, gute? None se ntabwo uhari? क्या कर सकता Kora iki niba mbari? Mbwira icyo nakora. Yewe, mugabo ahita amuhindukiza ijosi. Dore chief minister uriya nta mikino afite, dore ngo arahita ahindukiza ijosi uncle we. Umugabo arangije avayo. Sasa witegereze filime. शादी में उपस्थित सारे मेहमान और Banyicyubahiro mwese mwateraniye hano, हमें क्षमा कर। muje mu birori cyangwa se mu bukwe bw'umwana wanjye w'umukobwa, शादी हमें रोकनी होगी। Ndagira ngo mbamenyeshe yuko ubukwe buhagaritswe. हमारे परिवार के मुखिया Umuyobozi wacu mukuru, umukuru w'umuryango, uwo dufata nk'imana yacu, amaze kwicwa n'indwara y'umutima, yitabye Imana. Ubwo umugabo ngo arahita yimba sasa, kandi tubonye neza yuko ari we umaze kumwica. वो शादी से इतने खुश थे कि Bitewe no gutegura ubukwe bw'umwuzukuru we, में बदल गई। Yagize ikibazo cy'umutima, yitaba Imana bitunguranye. Mwihangane, दुख है। Ubu ngubu turi mu gahinda. आप सबसे फिर मिलेंगे। Tuzongera gusubira igihe tuzaba twongeye gutegura ubukwe. Abagenzwaga no kurya bose barasohoka, barasohoka basi. Za filime z'ubwenge, komi number one agasobanuye. Dore gavana ngaraza akamwihanganisha, n'abandi banyacyubahiro batandukanye bakamwihanganisha. Uyageze hano asanga uncle byarangiye, byarangiye. Dore umugabo ngaraza akicara akaja kuri meshe. Dore umujinya, batwaye umwana w'umukobwa, bamutwaye mu karere ayoboye, umutwaye nawe ni umwana wa meya. ये बाप। Hamagara se, hamagara se, reka batugarure Hyderabadi mu karere ka Terengana. To bas kwereka Hyderabadi mu karere ka Terengana, hari abagabo bariyo. Dore abagabo bariyo, za filime z'ubwenge. Dore umugabo uriyo, polisi ni benshi. Abashinzwe umutekano ni benshi, bapanuye mugabo uriya. Dore uburyo, reba ikisi, ikisi wazumbwira iki? Ikigabo kiriya gifite uburyo gisuhuza abantu kinabasuzugura. Ikisi, ikisi. देखा की ओर दी। We maneki. Site clear करवाया अपन ने। Nahanaguye urubuga rwawe nk'uko wabinsabye. चला कर। Gusa ntiwigeze unyohereza amafaranga yanjye. मैं अपनी Navini muvandimwe, site बेचनी है। Ndimo ndashaka kugurisha urundi rubuga nsigaranye. जैसे ही deal हो जाएगी, Nimara gusoza deal yanjye nzakohereza amafaranga yawe. Dore umugabo uriya bamwise Naveni. तुझसे काम करवाता हूँ तो रोकड़ा देता हूँ ना। Igihe cyose ngukeneye ngomba kukwishura. तेरा काम मैं फुकट में। Nawe niba ungeneye uba ugomba kunyishura. अगर तुम अपनी जुबान से फिरा ना, Nutarinda ijambo ryawe, ubutaka bwawe ndaza kubutwara. Umugabo uriya ari gukanga abapolisi sasa. कौन करवाएगा? Ninde uraza kumbuza gutura ku butaka bwawe? Umugabo arabyumva to. तुझसे पंगा कौन लेगा, हाँ? Ninde uraza kugutabara? Mbwira, ninde uraza kugutabara? Nyakubahwa, ongera ubitekerezeho ndagusabye. ये हटेला हमारे department के Uriya mugabo yaradufashije muri department yacu, illegal operation. Ndetse hari na operasiyo twakoze nyinshi z'ibanga uriya mugabo yadufashije, nubwo uri kumubona yicaye kuri. नहीं sir. Si nibyo gusa. Business विरोधी से खतरा था। Uyu mugabo yagufashije kurwanya abanzi bawe bose bashakaga kuza kugutera ku mwanya w'ubuyobozi. जिस जिस land को आप, N'ubutaka bwinshi kano kanya wikubiye, uriya mugabo yabigizemo uruhare. आपको मिले हैं। Yadufashije kubikontorora. जो कुछ कहा वो सही। Uravugisha ukuri, DGP. तुमने इस्तेमाल किया मैं। Nibyo koko twaramukoresheje, naramukoresheje, nawe uramukoresha, simbihakanye, ndabyemera. हर कदम पर उसने हम Gusa ntukemere umuntu wakoresheje बैठ के नाचने भी ngatinyuke ngagusuzugure cyangwa se ngashake kuja hejuru yawe. मंजिल पर पहुंचने के लिए Kugira ngo ugere ahantu ugiye uba ugomba gutwara ifarasi utarebye ku ruhande ngo ujijinganye. Igihe cy'uramugabo cyarangiye, mumukure baya buretse masasu. Mugabo bahita bamwica, mugabo bahita bamwica. Bagabo bari hano nta mikino bafite. और अब मरने के बाद मेरे भाई की image बनाने के लिए काम आएगा इसकी अर्थी सजा। We mugende mutegure imva ye muvandimwe. Chief minister ari ku murongo. हाँ राठौड़। Yego Rayudu, unyihanganire, नहीं आ पाया। Nabuze uko nitabira ibirori byawe bitewe n'uko nari mbuze. Kumbe sasa uyu mugabo nawe ni chief minister, mu yandi magambo nawe ni meya, ahamagawe n'undi meya w'akandi karere. काम अच्छे से हो गया ना? कैसे? None se ubukwe bwagenze ute? Mbwira. कैसे होगा? Ubukwe bwari kugenda ute wa mushenzi we? Dore umuyobozi sasa arakanga undi muyobozi. के दाम पे आस्तीन का साथ। Niba wohereje umwana wawe kugira ngo acikane n'umukobwa wanjye mu bukwe, अपने बेटे urumva ubukwe bwari kugenda gute? Ranjitire di gute bwari gukunda? Ako kanya umugabo ari hano sasa abona indege kayijuguru. हजारों मेहमानों के बीच अपनी इज्जत बचाने के लिए Kugira ngo mbungabunge icyubahiro cy'umuryango wanjye, अब byabaye ngombwa ko nica anko, हाथों से ताऊ का गला घोट। Ubundi mbesha yuko ubukwe tubahagaritse bitewe n'uko yishwe n'indwara y'umutima. Nari nshaka kubungabunga icyubahiro cy'umuryango. Buriya mu Buhinde bakunda kubungabunga icyubahiro cy'umuryango. नहीं सोचूंगा उसे सुअर की Gusa ikintu kimwe nakubwira wa mugabo we, umuntu watwaye umukobwa wanjye ntabwo agomba kuguma ari muzima. Uwatwaye umukobwa we ni umwana we. To za filime z'ubwenge komi number one. अब तक दोस्ती देखी थी, अब तो दुश्मनी देखे। Nindamukata umutwe, जो मैं घुस ndaza kuba ndarabyawe na papa. कर बाप बेटे। Ndakurahirira yuko Tome. ndaza kumutangamo igitambo imbere y'abaturage bose nyoboye. बेटा। Ngwino. आजा। Tinyuka uve mu karere kawe cyangwa uve muri leta yawe winjire muri leta yanjye urebe ibyo ndagukorera. Dore abayobozi sasa ngo baratangira gusubiranamo. Tinyuka. मेरे घर की दहलीज तो क्या, Uretse no kugera ku gipangu cy'iwanjye, तू मेरे state की ntutinyuka ukagera mu karere kanjye ndaguhaye uburenganzira. तेरी बेटी के बीच में मेरा Ntabwo ndi kubikora ku bw'umuhungu wanjye, बेटा नहीं आएगा। Ahubwo mbagaze hagati yawe n'umukobwa wawe. आ, Gerageza umukoreho. मुझे हाथ लगा के। Gerageza umukoreho byonyine urebe ibyo ndagukorera to. सिर्फ politics में नहीं, Uretse no muri politiki wa mwana we, हर छोटे बड़े business में। Mu bintu byose njye nawe turabunganizi. ले क्यों नहीं बता? Kubera iki utigeze ubimbwira na mbere papa? ये गलती नहीं है इस Ntabwo yari gukumva data bukwe. शादी के लिए पापा कब Niyo mpamvu namusabye ngo nazane anjane. हो तो शायद उन्हें मना भी सकते Ntabwo papa yari kubyumva kereka umuzanye mu bya politike gusa. हैं। Ntabwo yari kubyumva. इस state के लड़के से शादी। Ntabwo yari gutuma umukobwa we asohoka mu nzu iwe ngo aje gushakira ahandi. तुम मेरी तरह है। Umeze nkanjye, kimwe nanjye. चूंकि होती है ना। Nta muntu n'umwe nababarira watinyuka kumena amaraso yanjye cyangwa se wakora ku muntu uturuka mu muryango wanjye, ndibibaho. ले ले। देता हूँ। Ntabwo nabyemera. आगे का मैटर मैं संभाल लूंगा। Urabona ikibazo kingezeho kano kanya, mwebwe mugendemo imbere mu nzu, ibisigaye ndaza kubyitaho, DGP. शत्रु सामर्थ्यवान है। Urabona umwanzi duhanganye nawe arashoboye, none twakora iki? जी sir, वो border भी Nk'uko bisabye, ntabwo turaza gutuma yinjira mu karere kacu, nyakubahwa. Sir, आप बस हुकुम कीजिए। Muvandimwe, उसके टुकड़े wonyohereza बेटी को वापस लाऊंगा। Ndaza kumukataguramo kabiri, umukobwa ndahita mugarura, mbereza itegeko. अगर उसके साथ गली के कुत्तों जैसा लड़ना Wa musore we, iyo usa nk'udushaka kurwana urugamba rufunguye होता तो मैं अपने ntabwo nari kwica uncle wanjye, uranyumva neza? Ibyo tugomba gukora tugiye kubikora mu ibanga. रग रग से वाकिफ। Uriya mugabo aranzi neza, nanjye ndamuzi. हर एक आदमी को वो अच्छे से पहचानता है। Uburyo ngenda byose arabizi. चाहिए Dukeneye umuntu umwe utazwi, चाहिए umuntu kandi ushoboye. Jacob को बुलाओ। Muhamagare Jacob yatake, muhamagare Jacob yatake. Jacob ni nani? Za filime z'ubwenge komi number one, agahinde karangira naza bajahe we baranzi. Kwereka sasa kuri uru ruhande kigabo kiriyo, kigabo gisohoka mu modoka. Umusaza yari ari kubitegereza. Uyu musaza mwibuke mugenda bita Bima, ari umusinzi, ejo bundi nawe akoreye nacyo kirasohokana n'iki ngiki mu gishaki. Rega filime nuru bakongera kuzikinira, naragarutse ndahari. Abarundi mutuze, komi number one, DJ Salix, DJ Mwanya, DJ Jacques, aho ngaho Kirundo mudasobwa wanyu yaragarutse. Va kuri ba bana bababwira ibyabo. Kwereka sasa abagabo ahantu baje, ubanza baje kugura intwaro, barimo baritegereza imbunda bakareba ubwoko bwazo. से तो बच्चे खेल Izi zose ziri hano nsanzwe nzifite, ngeneye imbunda zirenze. We Salema, muzane ibitwaro birenze, muzane igikoresho kirenze. Abagabo bari hano baje kugura intwaro, iyi yakorewe muri Mexico, iyo tugiye kuzana. Dore imbunda, dore imbunda. Uyu mugabo ninde? Uyu mugabo akora ngande? Mbibutse twasize umuyobozi mukuru cyangwa se meya w'akarere ka Antabri avuze ngo mwatake. अगर bullet proof jacket पहनी होगी तो गोली उसे Iyo mbunda irashoboye, niyo wambaye bullet proof ntacyo yambara. बस एक ही chance होगा। Igipimo nicyo cy'ingenzi. Mugabo agira uca afata amasasu abiri yonyine, सही है। Aya arahagije. Ikigabo gifite ikijwi sawa, urakoze, komeza imbere. CM और उसकी family Ndagira ngo munyereke ikarita iriho ingendo zose chief minister azakora ndetse n'umuryango we. उत्सव है, CM वहाँ का Nijoro ku munsi w'ejo muri karnivari, Chief guest. Chief minister niwe uzaba uri umushyitsi mukuru, niho azaja mu gace bise carnival. Do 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 ngo amasaha y'umugoroba muri carnival chief minister agomba kuba ari umushyitsi mukuru muri ibyo birori bizaba bihari. Abashinzwe umutekano bapanuye do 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 ni benshi kumbeshi. Ready है ना? Basore muriteguye? Yego muvandimwe. भैंसे को किसी धान Mbere yuko bino birori bya karnivari bitangira, से जख्मी कर देना। ndagira ngo mugende mufate ibyo bimasa byose mubitere inshinge. टूट पड़ेगा। Nimumara kubitera inshinge biraza gusara byataka abaturage. Time CM को ठोक दो। Ubundi nanjye ntabwo naza guhushwa igipimo. Chief minister ndaza kumushyira hasi basi. Chief minister dore ngarabeho DC, ubanza kiriya kigabo aricyo bamwoherejeho. State के CM Papa niwo muyobozi w'uyu mujyi, ukaba umuyobozi w'iyi leta, njyewe ndimo ndakora iki hano? Mbwira. Umwana yabajije se ikibazo ati papa, kandi wowe muyobozi bazi, kandi wowe muyobozi uyoboye aka karere, ubundi bino birori ndi kubyitabira nkande? तुम मेरे बेटे हो, ये तो सारी दुनिया Abaturage bose batuye muri iyi leta yanjye bazi yuko mfite umwana umwe w'umuhungu, post के kandi bagomba kumenya ko ari wowe ngomba kuzaraga uyu mwanya ukansimbura umwanya nzaba ndagishoboye kuyobora. Dore abaturage bakunda umusaza wabo ni chief minister. Kwereka do do shiramu kotingo za filime z'ubwenge, abaturage baraserebura, ni muri kanivo do, abaturage baraserebura umuyobozi. Umuyobozi mukuru yahageze, ni chief minister. Ako kanya aricara, imigenzo yabo iratangira. Za filime z'ubwenge to mureke ibimasa bize, bakuraho ibimasa. Abahinde bagira imigenzo myinshi, bagira imigenzo myinshi. Ako kanya kikaba gikuraho urushinge to. पहचान इस कोल्हापुर की शान। Icyubahiro cya Hyderabadi, Bhimadev Mahan. Kikaba gikuraho rushinge to. Yewe mutwe, umugabo atarakubita ikimasa ngo gitera urushinge, dore ngo kiramushyira down, kimushyira hasi. Muvandimwe, ako kanya ruhaje. Uyu ni nani? Banamwita nani? To Rama Pothineni, call me number one. Igisubizo ku ba DJ mwese muze to. Mugabo afite ikimasa, mugabo afite ikimasa. Wifuza kwamamaza kuri izi filimi, 0782412700. Mbibutse, izi filime nizo zirebwa bwa mbere muri East Africa yose. उस भैंस Nyir'ibimasa niwe utangiye kutubongamira. Injection लगा। Mwebwe mutera ibimasa izo nshinge, nyir'ibimasa ntabwo yabihagarika ngo bishoboke. Muranyumva neza? We mwataki, mwataki, dore nyir'ibimasa, dore nyir'ibimasa. Ako kanya abagabo babaye rimwe rimwe. Yewe, bayo bayo, mutwe, mugabo amaraso, mugabo apurura amaraso. We, biriya ni ibiki? सब भड़क गया सब। Ushobora gusanga biriya bimasa bitangiye gutana. Uriya musore arimo arabitujisha. Abayobozi bakuru nta kintu na kimwe bazi, nta kintu na kimwe bazi. Dore umwana, dore uburyo akokinga gasiya down down. Za filime z'ubwenge. Yewe, fight, fight, down. मेरे पंच का साउंड चार मीनार तक सुनाई देगा और तेरी चीख लाल किले तक। तो शुरू करें, देखें किसमें कितना है दम। We, muze turebe mbere kuwundi. We, gasiya down down. Umuyobozi mukuru yahageze. Dore sniper, sniper ugiye kurasa guca. Abarinzi bari tayari. We, mwese mugendera rimwe, mwataki, mwatake. Yewe, rimwe, mugari, mugari, bayo, fight, fight. Gasi yaramuvuna musore. Uriya arakomeye naga down. Aba barasara bose, barasara. Abagabo ni benshi. Ge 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 go kichi kichi. Gasiya tabani, babiri babiri. Za filime z'ubwenge, ubumwe n'imbaraga. Musanze, call me number one. Igisubizo ku ba DJ Beina. Gasiya, yewe, nakoze bari abana bararira, bararira baranzi. Ku kanya warukuyeyo icuma giti. Yewe musore uri hano, abayobozi bakuru nta kintu baramenya, nta kintu baramenya. Do musore afite ubwibu. Dore ifoto, dore ifoto, nta foto, nta cyabaye. Yewe musore afite ubwibone. We, mumwatake, mumwatake. Entry. Kiki gasiya, bagabo baja down, bagabo baja hasi. Dore ifoto, dore ifoto, dore ifoto, dore kwimurika. Fight, ndabakubita. Yewe, igiti ku mutwe, igiti ku mutwe rimwe. Yewe musore afite umuvuduko, mfite umuvuduko. Dore umusore uri hano, dore ibyo akora. Rimwe, gasiya down down ku mutwe, mutwe arawumena. Rimwe, by'umusore akora, ndabakubita, ndabakubita hasi. We, memuretse kugenda. Ako kanya hari uwaje sasa we, dore ngo aratera inshinge, akarutera ikimasa. Ikimasa bisobanuye ko kigiye gutana ku mutwe, kigiye gutana giteze akavuyo. Musore vayo, ikimasa cyaramwikoreye kimunaga hejuru. Baya uyu yarashe sasa, dore ngo ararasa mwene wabo, arasa mwene wabo, uyaja hasi shiti. Ajay We. तू आगे बढ़। Genda urebe ngo ni ibiki biri kubaho. Sawa nyakubahwa. Ikimasa kiratana sasa, dore icyo bise gutana. Nyakubahwa, hano hari ikibazo. चाहिए sir. Icyiza ni uko wakwihangana ukaba uvuye hano. अरे तुम बैठो। Sawa, turaza kugaruka, ntugire ikibazo. We mwatake baza bafata umusore, umusore baramwambara, baramwambara yewe we mutwe gasiya down down down. Kimasa dore ngo kiratana, kigatana gisatira umuyobozi mukuru, gisatira umuyobozi mukuru. Yo, musore arabibona, musore arabibona yewe, ngiye agatera. Dore umwana ngo aragera agahita atabara umusaza. शांत। Bimu. जब Tuza. हमारा कुछ नहीं होगा N'ingota zicyaye ntacyo zadutwara. बिगाड़ लेंगे। Ziranshinga ntacyo zagutwara, tuza. बाकियों के फल वाला भी। Ibi byose turabyitaho. Umuyobozi mukuru sasa ahita abona umwana. आप ठीक हो ना sir? Uravugisha ukuri nyakubahwa, umeze neza? He is the man. He is the man, uyu niwe mugabo. जो भैंसे को Umugabo udashobora gukina n'ibimasa, ahubwo akabihagarika, akabikontorora. Uyu niwe mugabo ukwiriye igikombe. Dore umusore ngo barahita bamusingiza sasa. Umuyobozi mukuru niwe umwimitse. Umusore araserebura. Uyu musore ntituzi ngo akora ngande, ntituzi ngo akora iki, ntituzi ngo atuye he. Izi ni za filime z'ubwenge, komi number one, igisubizo ku ba DJ mwese. Basi ibyo byose bimaze kuba, reka tuveho tugaruke hano sasa. Uyu ni meya w'akarere bise Andanapoli. समझा ना, काम जल्दी हो जाना चाहिए। Akazi kagomba gukorwa vuba, mutumve neza. Uyu kurasa. तुमने miss कर दिया। Urashwase, uri umuhombyi, mbega umuhombyi. Umugabo arabyumva sasa, umuhombyi muvandimwe. Abasore bacu batangiye operasiyo. मुझे पता है। Muce potayi, ibyo ndabizi. पता है मुझे। Ndabizi. हमारा आदमी कोई तीर नहीं है Ntabwo जो किसी ठान nohereje umwambi gusa, oya. We rimwe to to. वो भाला है मेरा। Nohereje icumu, uwo nohereje acaye ng'icumu. Sogokuru wacu aratsinze, ndaza kumushwanyaguza. दुश्मन के छाती के are पार हो। Ndaza kumushwanyaguza, umutima we nywukuremo ari kubyumva. Umugabo yarakaye. To tubwo tugaruke hano sasa. Uyu mugabo twabonye ari kuja kurasa agaswata, akarasa mwene wabo. Mugabo yarakaye, abasore be bose bakubiswe. इतना अच्छा अच्छा। Nahombye amahirwe meza nari mfite. कौन था जो बीच में आया? Ubundi cya gishenzi cyatwitambitse imbere ni cyande? कौन था बाद में सोचे। Uriya musore reka tumutekerezeho nyuma. गोली लगी उसके बारे में सोचो। Ahubwo manza utekereze kuri uriya musore wawe warashe. क्यों? Kubera iki kiwu? मचाया, सबका ध्यान उधर ही था लेकिन Kubera ko byari byitezwe neza yuko turamanza gusaza ibimasa, tukabona kwataka tukarasa chief minister. क्या? Ariko wabonye ko byakunaniye. Vigilance department में रह चुका हूँ। Aba bagabo b'abapolisi nakoranye nabo igihe kirekire, सबको अच्छे से जान nzi uburyo bakora ibintu byabo. Bashobora kugukurikirana bikarangira bagushize hasi. मौका है तुम्हारे पास अब। Usigaranye amahirwe amwe, yakoresha bigishoboka, ukubita ubanguranya igenda ugihorana. Basi reka tuveho tugaruke hano sasa. Dore amaso, dore imidomo, dore iminwa. Bakobwa mwiyiteho n'ibyo mbabwira. Dore umwana muto uri hano disi. के पांच तत्व Ufite ibintu bitanu byiza मित्र है। twakwita inshuti zawe. को Mbere na mbere manza wumva akayaga. Dore umukobwa do muvunike. को महसूस Kabiri, umva amazi. Dore igikobwa mu mazi disi, amazi asanga andi. करो। Iyumve, wiyumvishe ubutaka. प्रकृति को Mbere na mbere manza wumve nature, nature, cyangwa se प्रकाश को महसूस करो। Nyuma wumve urumuri. सूर्य की किरणों को Urwo rumuri cyangwa se iyo mirasire y'izuba, ndiwemere kuyihagarika, yishimire. Ako kanya hari uwazanye umutaka. Sasa madamu we. यहाँ योगा क्यों कर रही है? Urimo urakora yoga? इतनी धूप है। Hano harakonje. Problem. Wakagombye kuhava utaza kwangiriza uruhu rwawe, siko bimeze? Ni abarinzi. Papa, papa! Umukobwa bari gusakuza. Sasa byagenze bite? मुझे daddy से बात। Ndashaka kuvugana na papa gusa. क्या हो गया? क्यों चिल्ला रही हो? Ndakwinginze ndeka, iki ni ikibazo canje na papa, nitwe turagikemura, mutuze. Umukobwa avayo. Daddy. Papa. क्या हुआ बेटा? Byagenze bite mwana wanjye? Kumbe sasa uyu mukobwa ni umwana wa chief minister. Daddy. Papa. धूप से बचने के लिए भी आप Urabona ngeneye abarinzi bo kuza guhagarika imirasire y'izuba ngo ndingereho koko. Foreign से आने के बाद सिर्फ एक ही condition तो Nakubwiye yuko kuva nagera no mvuye mu bihugu byo hanze अब करते हैं मुझे ngomba kwishimisha nkakora ibyo nshaka. कि बेटी Papa, जीना। Ntabwo nifuza kubaho ngo umwana wa chief minister, oya. To live my life like any. Ndashaka kuguma hano kandi ngiga Priscilla. ngiga nk'abandi bakobwa bose basanzwe. मैंने ये बात अपने दोस्तों से छुपा कर रखी है। Nakubwiye ko ibi bintu tuzabimanaginga tukabigira ibanga, njye n'inshuti zanjye ku ishuri ntabwo bazigera bamenya yuko ndi umwana wa chief minister ikigo cyose nzaza kwigaho. Be happy, Daddy. Kandi ibyo ngibyo nabyishimiye. Dear, Ndakwinginze, bano basekirite bose bari inyuma yanjye, abashinzwe umutekano, bangureho. As you say. Nguko ubivuze mwana wanjye, ndabikwemereye. Umukobwa bayo ni umwana wa chief minister. Happy ना? Nziza cyane. हाँ DGP. DGP. कुछ नहीं पता। Uyu ni umwana, nta kintu na kimwe azi. को बस। Mukomeze mushiremo indera, ariko mukomeze mumurinde, mukomeze akazi kanyu. कुछ कह रहे थे? Hari ikintu bari kumbwira, DGP. रात को एक gang Mumbai में Ijoro ryashize nyakubahwa, आई थी। hari abantu bageze hano. Dharavi में हथियारों की deal हुई। Muri iryo joro kandi nanone nibwo bagiye bakagura intwaro. Hari abantu baje muri leta yawe, muri iryo joro kandi nibwo bagiye bagura intwaro. Kolhapur के उत्सव में आप पर attack का plan था। Ikipe yanjye ikaba iri gukeka yuko abo baguze intwaro bashobora kuba aribo bashatse kukwataka muri carnival. Doubt है। Kubera ko barashe. चलिए। Hari isasu ryarashwe, batangira kubibwira chief minister. Sasa to hari uwagaragaje kukwica. अंगाई और राठौड़ के बीच कोई connection है, हमें उस Ikipe yanjye ikaba yaketse yuko ushobora gusanga abaje muri iyi leta yacu boherejwe na chief minister guturuka mu kandi karere. तक। Igihe cyose ikibazo tutari twagikemura, DGP. ndakugira inama yo kutagira ahantu na hamwe uja. मेरे भाई ने उसे state border Umuvandimwe wanjye yahisemo guhangana na kiriya kigabo तू नहीं समझा रहा है। Atifuza ko cyakwinjira mu mupaka w'igihugu cyacu cyangwa se w'akarere kacu. Ntabwo tugomba kumwihisha rero. ये उसका किससे पाला पड़ा है। Ahubwo tugomba gukubita abaje bose kutwataka. इधर आया ना उसके टुकड़े Nyuma na nyuma tukabatemagura, बस भेज दूंगा। Tukabamuherezamo imbano. Tuza musore. मैंने उन सब पे नजर Mbere na mbere mubanze mushake ngo ni ibiki bari gukora. वो लड़का कौन था अगले भाई से? Ubundi uriya musore wahagaritse biriya bimasa, ubundi bamwita nde? Atuye yiga kuri koleji, Sanjay. Future के लिए ऐसे लोगों का आसपास होना। Umwana wanjye w'umuhungu yakagize inshuti nga ziriya, ibyo ugomba kubyibuka. College. Yiga ku kihe kigo sha? Ku yihe university? Ntibyatinze sasa, reka tuveyo tugaruke hano ku ishuri. Chief minister yarabajije umusore ati: "Uriya musore wahagaritse ibimasa ubundi akora ibiki?" Bamubwira yuko yiga muri university. Dore umusore wacu kandi koko yiga muri university. Students computer science Muri ibi bihe tugezemo, abanyeshuri benshi iyo musoje amasomo yanyu, ये तो खुशी की hari ibintu byinshi muhitamo muba mwarize, hari n'icyo muba mwifuza kuba, siko bimeze? Possibilities के बारे Ndagira ngo tuganire ku bijyanye na career yanyu cyangwa se icyo mwifuza kuba cyo. Mubishatse mwaba abanyamakuru, analyst, mwaba abasesenguzi strategy n'ibindi byinshi cyane bitandukanye. Mushaka mwaba क्या बनना चाहेंगे n'abapolitisiye. सुनना चाहूंगा। Where do we start? Duhereye turi kuganira, wowe तुम क्या बनना चाहो? Urifuza kuzaba iki mu buzima bwawe? Sir. Pathologist wiki? Pathologist. Oya, ntabwo twavuze kuri pathologist. Analyst. Twereka tuganire ku bya politike gusa, aribyo twanariza. Urifuza kuzaba iki? Ngaho ngeno unsobanurire. Urifuza kuzaba venomiste. Venomiste ni umuntu ukora ibintu by'uburozi. विषाणु। Wa kigoryi we, uzakora ibintu by'uburozi? बीमारियां फैलती है बाबा। Ibyo nta hantu namwe bihuriye. Trend चल इनकी बातों में आ जाए। Ibyo nibyo bigezweho muri iki gihe. Ushobora gukora uburozi ukabushyira muri rubanda rugufi, Banayega. bagahura n'ibibazo, bahura n'ibibazo ukazazana urukingo, wazana urukingo ugasanga ugezweho. इसी के बाद तो शुरू होता है उनके career का असली growth. हर state वाले उसे कहें Uri hano sasa afite ibyo ari kuvuga bijanye n'icyo yifuza kuba cyo. वो पैसों से नहाएगा। और समाज का क्या होगा? None se rubanda ntabwo bagushishikaje? के लिए तो मुफ्त Ibyo ubu byihoreye, rubanda ni ibiki? मुफ्तखोरी ये सब करना इतना आसान है क्या? बिल्कुल सर, बिजली पानी ration tax free, बाकी चीजों पर डबल टैक्स। जब तक लॉलीपॉप मिलेगा बच्चा हो या बूढ़ा सब चुप रहेंगे, मम्मी कसम। ये किसी एनालिस्ट की सोच तो नहीं हो सकती, पर टेररिस्ट की हो सकती है। यही तो धंधा है सर जो बिकता है। बहुत हो गया, बैठ जाओ। Icara, icara. बिगाड़ दोगे। Okay sir. Reka twibarize abandi banyeshuri. Activist sir. Reason? Nje nifuza kuzakorera rubanda nyamwinshi. एक ऐसा समाज धंधा है। Wumve umukobwa. बहुत हो गया, बैठ जाओ, बाकी सबको भी बिगाड़ दोगे। Okay sir. Sawa. तुम बताओ बेटा। Icara. Activist sir. Ndifuza kuzaba एक ऐसा समाज gakorera aba rubanda nyamwinshi. बनाना चाहती हूँ जहाँ Ndifuza kuzabona abaturage tubaho cyangwa se sosiyete tubaho tutagira ivangura habe na rimwe. लोगों में मतभेद Umva umukobwa disi ufite ibitekerezo. Mbibutse uyu ni umwana wa chief minister. ना हो। कैसे? Gute? इससे पहले मैं चाहती Mbere na mbere Place banja. tugomba kumanza kugabanya kwikunda twebwe nk'abantu, हावी ना होने दें। Tukamanza tukikuramo umujinya utubamo muri twe indani. हर जाति के इंसान को Abari hasi bakazamura, equally treat करना चाहिए। एक ऐसा sorry, abo hejuru bakazamura abari hasi, समाज जहाँ abakire bagafasha abakene, और ऐसा करने के kugira ngo ibyo tubigereho हमें अपने अंदर की अच्छाई को बाहर लाना पड़े ni uko twese tugomba को मिटाना। Kumanza gusobanukirwa icyiza, tugasobanukirwa n'ikibi. यही मेरा सपना है। Kandi nzakora ibishoboka byose करना चाहूंगी। Mpaka ibyo mbigezeho. Oh, अच्छे विचार है। Byiza cyane wa mwana w'umuhanga we. Virus की बात सुन। Utandukanye n'ubu bugoryi bw'uyu mugabo narindi kumva na pe yanze kubusobanura, kandi koko mwabonye ko nacecetse. पूरे क्लास को वैक्सीन मिल गया हो। Amagambo yawe yagira ngo nayo ikibwirwamanakazi Ramayanana. अच्छा तुम बताओ। Hanyuma wowe urifuza kuba iki? Duhereze igisubizo. तुम क्या बनना चाहते हो? Urifuza kuba iki? CM. CM, chief minister. Ndifuza kuba chief minister. सीधा छक्का। Wiki? CM. Utari waba n'umwarimu uhise uvuga ngo uzaba chief minister, cyangwa utari waba na mudugudu ngo uzahita uba meya? हाँ। Yego. क्यों नहीं? Ndifuza kuba chief minister kubera iki? में बड़ा power है sir. Uwo mwanya ni umwanya ukomeye cyane. रोक नहीं सकता। Nta traffic n'imwe yaguhagarika. जब मेरा Nta n'umupolisi n'umwe waza kuguhagarika ngo aguhuhishemo ngo arebe niba wanyoye ibiyobyabwenge cyangwa se inzoga. Birthday आएगा तो पूरे स्टेट में poster. Abaturage bose batuye muri leta yawe, iyo wagize isabukuru bafata amafoto yawe yose bakayapostinga bavuga ati nyakubahwa arakabaho neza. मेरे बर्थडे का केक बटेगा लेकिन Abantu bose bangiriza amafaranga yabo bakora ibirori byawe, mu gihe wowe iyo uri kuri uwo mwanya nta n'igiceri cy'ijana ukoresha. के लिए सीएम बनना है। None se ibyo nibyo bisobanuye ko wifuza kuba chief minister? Yego. कैसे बनोगे CM? None se ni gute uzaba chief minister? Tubwire uzakora iki kugira ngo ube chief minister? पत्ती Nzatanga ruswa. डराऊंगा, थोड़ा धमका। Nzagira uburiganya. काटेगा उसे। Uzanyitambika wese nzamwica. CM बन जाओगे? Urakeka yuko ibyo uvuze aribyo nzakubwira chief minister? मैं ऐसे ही तो बना है ना। N'umuyobozi uyoboye kano kanya nibyo yakoze. Ako kanya umukobwa we ahita ahindukira sasa. ये क्लासरूम है। We, turi mu ishuri, utagira ngo turi mu nama, icara. President journal. Kubera icyo uri kumbaza ibibazo nk'aho turi mu nama? Students देखकर लगा कि समाज का Umwarimu we biramucanga sasa. Umusore avuze yuko yifuza kuzaba chief minister. अपना हो जाऊं। Avuga yuko azakora uburiganya zica n'umuntu wese uzamurwanya. Avuga ko na chief minister uyoboye kano karere nawe ariko ameze, ariko yabikoze, nawe yishe abantu. Point तू करेगा। We, ishaka ni ryanjye, ryinjiremo. CM को लेकर क्लास में क्या बकवास करे जा रहे थे तुम? We, na yahe mahomvu wavugaga kuri chief minister umusebya? मैं उसका होने वाला दामाद हूँ। Njyewe ngiye kuba umu के बारे में कुछ ngiye kuba umukwe wa chief minister, uranyumva neza? Utuze wa mukobwa we. Icyo atazi yuko uyu ari umukobwa wa chief minister. कुछ भी कहूँ, तेरे पेट में क्यों दुख रहा है? Umukobwa wa chief minister yifuza ko namujana, niyo mpamvu ngiye kuba umukwe wa chief minister. CM का हूँ। Ugiye kuba umukwe wa chief minister? Yego. टन पेट ही है अपने पे एकदम। Afite umukobwa yaransariye. बेचारी का दिल। Buri munsi aba yifuza yuko twashyingiranwa. और सीएम मेरा ससुर। Igisigaye ni uko namubwira ngo amwemerera ngo yego. क्या कहा? Ngo iki? वो हाँ कहेगी और Wowe ugiye kuba umukwe wa chief minister? ये क्यों चल रही है? Ko mbona biguhangayikishije? हो गई है क्या? Nawe wangunze njyewe ngukunda, nta mahirwe naguha. फिर आज Mbega wowe urigize. Just average. We, ntabwo uri umukobwa urenze, uri umukobwa usanzwe, uri agakobwa gaciriritse karaho gasanzwe. Average. Agakobwa gasanzwe, yego. CM की बेटी को देखेगी ना? Uraza kurira nuramuka ubonye umukobwa wa chief minister, ubonye uburyo ngunda. Uyu ararakara kandi niwe mukobwa wa chief minister, turabizi. तुमने उसे देखा है क्या? Wigeze umubonaho? क्या पावली का मैं bro? Uyu mukobwa arimo aravuga ibiki? कपड़े फाड़। Iyo mbonye ahita ashwanyaguza imyenda akaza akanyegera. A, we. Word तो उसकी डिक्शनरी में ही नहीं है। मधुमक्खी और फूल पता है ना? Uzi ifarasi? जैसे मधुमक्खी फूलों से Uwo mukobwa iyo ambonye गप गपा गप गप ahita yifuza guhura nanjye akansoma. सारा रस चूस लेती है वो। Mbere y'uko musoma aba yansomye nk'inshuro 10, ubundi akanyambera akamfata akanyiha wese. जाती है। Uranyumva neza? तो हक भी एवरेज ही होगा। Jesi nayambera agakobwa ngawe rero gaciriritse. क्यों मैं तो तुझे फॉर्म कहाँ से दूं? Ndimo ndamugendera kure, ibaze wowe umenyeye kwe wowe urumva twahuza? कर लो उससे। None se kubera iki udashyingiranwa nawe? तो लड़की से कौन शादी करेगा? Ntabwo nashyingiranwa n'umukobwa mwiza. नहीं पसंद ये। Kubera iki utashyingiranwa n'umukobwa mwiza? Ibyo bisobanuye iki? Rahul. Rahul. ये बता। Reka nkubwire, mbwira. शादी करके उसे गांव ले गया Uramutse ushyingiranywe n'umukobwa mwiza, abaturage bose bo mu giturage cy'iwanyu तो लोग क्या कहेंगे? Baje baravuga ngo uriya musore agira amahirwe yashyingiranywe n'umukobwa, umukobwa iwabo b'abakire ni na mwiza. इस लंगूर के हाथ क्या मस्त। Bisobanuye ko uriya musore yagize amahirwe kubera ko agizwe n'umugore we. Tangura. Niko abaturage baje bavuga. सी एवरेज लड़की से Ariko uramutse ushyingiranywe n'aka gakobwa gaciriritse Shadi. aka uri kubona imbere yawe, इसे ही कहेंगे baje bavuga ngo Nkunda. uriya mugore yagize amahirwe 24 yashatse umusore ushoboye, 7 umusore uzi gushaka amafaranga. कहेगा सही है ना? Siko bimeze? वाह तबला Mbega दिया। Logique yawe iratangaje. Market जैसे Ibyo uvuze nibyo. कम करके गिर सकती है और एवरेज लड़कियों की खूबसूरती रियल स्टेट जैसी रोज रोज बढ़ती है, घटती नहीं है। क्या दिमाग पाया है सीएम, वाह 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 वाह। मुझे अपनी Kubera icyo utahitamo udukobwa ngo tuduciriritse? Uri umuhanga. Uyararakara sasa we. तुझे तो मैं देख लूंगी। Mwese naza kubera icyerezo ryanyu. Umukobwa dore ngo kera amazi Raul. तो लचक दिया। Urabona uburyo agenda? Reka. Biragaragara ko ari agakobwa gaciriritse kari aho gasanzwe. Uyararakara. Ntibyatinze yageze mu rugo sasa. Sabama munzanire amazi akonje. Ni umwana wa chief minister aricara. पांच अद्भुत Imana yaguhaye ibintu bitangaje. CM का होने वाला दामाद हूँ। Ngiye kuba umukwe wa chief minister. Uyu sasa yashaka gukora meditation agahita yibuka ibyo umusore yamubwiye. ये तत्व बहुत डिस्टर्बिंग है। Arimo aratudaranje. अपना पूरा ध्यान अपनी Wowe manze wite ku mbumeko yawe. पता है ना? We uzi farasi niko ameri yambonye. Ikigo gikirimo kiranderanje. Umukobwa sasa mu rugo yananiwe kwikuramo umusore. Just average. Wowe uri agakobwa gasanzwe gaciriritse. Average. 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 Madam. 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 इसे प्राणायाम कहते हैं ना madam? Uwo niwo muvuduko wa pranayama. एक बार में कितनी बार सांस अंदर? None se ubundi ni kangahe uwumekeramo imbere n'inyuma ko mbona ari ibintu bisanzwe? तो मैं Urimo uravugira iki jambo average? तुम्हें मैं एवरेज दिखती हूँ? Urabona njye agakobwa gasanzwe? ये आप Nyitegereza umbwire. से किसने कहा? Ninde wabikubwiye? Man. Ngo ni umukwe wa chief minister. की बेटी उस पर लट्टू हो गई है, उससे flirt. Yabaye akimbona ambwira yuko umusarira ngiyo mubonye mpita nshwanyagura imyenda ngo musoma inshuro 10 mbere yuko ansoma. Yambwiye ko ndi agakobwa gasanzwe ngo kandi ngagiye kuba umukwe wa chief minister atazi ko ndi umwana wa chief minister. College में आता हूँ। Ejo nzaza ku kigo cyanyu byose byibagirwe nzabyitaho. सारी बातें common. Ibyo ni ibintu bisanzwe bibaho muri university, mutuze mubyihorere. Niba bakunyuzuye ihangane. P low. Akira amata. मैं और Ntabwo nshaka amata. इतना गर्म नहीं। Oya, aya mata ntabwo ashushe, ni amata arahasanzwe. Average. Mbega umwana. Hey. We tuza. Irritation कम करने के लिए meditation काम नहीं। Kumedita ntabwo biragufasha gukemura ikibazo cyawe. चार टकी। Reka twegere mu kabari Sakaca. nje kubakubita akarawundi byibuze wenda uraza gutuza. तो चले। Yego uvuze ukuri, tuje mu kabari, tuje mu mbari basore namwe bakobwa. We did live band troupe is Ibyo twari dutegereje kano kanya cyangwa se band twari dutegereje irahari ku bwacu. Just chill. Twebwe Chill. mureke tunywemo gusa tubiva. Umukobwa atangira kubiva bivo, batangira kubiva, baje mu kabari birimo birakora we. You were right. Mbega birimo birakora, tugomba kubiva. Ibibazo nari mfite ndi kumva biri gukemuka bitewe no kunywa inzoga. Correct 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 CM. We इधर तो चारों तरफ rangoli rangoli. Mbega amabara ari hano. Kumbe sasa muri ka kabari dore wa musore wacu nawe arahari. To wa musore nawe arahari. Gawat फालतू कहीं। Ikigoryi igicucu gusa. Umukobwa akomeza kuyahuza inzoga sasa. Musaza we naramwitegereza. उसे loose motion. Ushenze nshaka yuko abura ariko nikomeza kunyiyereka. क्या? Umukobwa akomeza kunywa. Byagenze biteye? वो गधा यहाँ भी आ। Kiriya kigo gikiri hano. Inde? Do, mwitegereze inyuma, kwitegereza inyuma. Do, dore umusore nongelo afite ubugeni. Do, umusore ariyemera. Do, umusore afite uburyo agenda. है ऐसा लग We, kameze nk'ikigoryi. Torch चलकर आ रही है। ए, उसकी शक्ल तो खटारे जैसी है। तू तो रहने ही दे, इतना कड़क है कि Umuvuze nabi uriya musore, ndabona atari mubi. उस मौत Ndashaka kubona iherezo rye. Uyu yahindukiye gutya sasa, abona umusore yamwegeye. Numvishe uvuga byinshi cyane nyuma y'uko wambonye, urimo uravugishwa cyane. कौन है तू? We, kone tu urinde? का दामाद। Ndi umukwe wa chief minister. Ako kanya sasa abibwira musaza w'umukobwa. PM का दामाद? We, chief minister uyoboye akahe karere? कौन से state का? Ayoboye iyihe leta? Ayoboye United States. नौकरी चाहिए, respect they, respect. Mwebwe mumwubahe, mwubahane, nta mpamvu yo kuzana ibibazo byinshi cyane. अरे We, तुम्हारी average लड़की dore na kagakobwa gaciriritse nako kari hano. तुम्हें मान Mbega ntabwo uri umuntu usanzwe. पीछे देख मैं Maze kugutera ifoke. बच्चा भाला। Oya, ntabwo nakumva ifoke undeye kubera ko namaze kubiva, nanyoye inzoga nyinshi. कौन बोले? We, niki? इस पब में दूध वूध पीना Rahuru, आएगा। hari umuntu waje mu kabari akanywa amata? Oya, ni n'ikimwaro gikomeye cyane, nta muntu n'umwe wabikora. Abantu bose bari mu kabari bagomba kubiva bakanywa inzoga. चाहिए solution हाँ floor पे। Ngwino ngeraho ngujana, uraza gutuza wa mukobwa we, ngurikira. Umukobwa akurikira umusore sasa. Going crazy, crazy. Crazy, crazy. Dreaming about you, catching feelings. I fall in love, I fall so hard. I need you, baby. Umusore nta kindi yakoze sasa. Holding hard, Dore ibyana byivuna ngo hari aho azanye umukobwa, ibibazo afite byose biraza gukemuka. Aka karimbo mwe murakaryaho show, ndaje dukomeze simunzi. Akavorime nagashize hasi, ninjye ubikoze. मैं पीछे पीछे तेरे पीछे ऐसे फिर रहा के ढूंढते चला मैं तेरे दिल का रास्ता, तेरी हंसी पे होश खो के दिल मेरा ये ऐसे झूम उठा, तेरी लचक को देख के मेरा ये तन थिरकने लगा, मैं उड़ा हवाओं में पतंग की तरह और गिरा मैं सीधा तेरे छत पे इस तरह, तो आ भी जा गले लगा, मैं खो गया हूँ तेरी आंखों के नशे में, देख मेरी जान, तू मान लेना बात मेरी, अब मुझे ना ऐसे तू सता, मैं पीछे पीछे तेरे पीछे ऐसे फिर रहा के ढूंढते चला मैं तेरे दिल का रास्ता, तेरी हंसी पे होश खो के दिल मेरा ये ऐसे झूम उठा। There's something about you. You're looking for man with golden heart, then baby. It's gonna get madder, make you fall harder. Make her be harder. It's gonna get madder, make you fall harder. Mukobwa nawe dore ngo araza akanyurwa, agatangira kubyinana n'umusore. देखो तू कितना भी रिझाए मैं Mbibutse, umukobwa rero arakariye umusore, इश्कबाजी avuga yuko सजाए amwiyemeraho disi. से तू लगता शाय टाइप लड़कों में है बड़ा मेरा हाइप, नचाया मैंने उंगलियों पे कितनों को यहाँ, तू कितना भी पटा ले मैं तो पटने वाली ना। दिल में क्यों ये ऐसी बेचैनी हो रही, अब मुझे तो पास तू बुला ले दिल नशी, ओ जाने जा तू मान जा, तेरी तो वाइब है करंट शॉक जैसी, सुन ले मेरी जान, ओ ये दिल के तार तोड़े तूने आके अब तो दिल से जुड़ भी जा, हंसी पे होश खो के दिल मेरा ये ऐसे झूम उठा। About you got me going crazy, crazy. I'm wondering why, baby, try me, baby, try me, baby, try me. Basi ibyo byose bimaze kuba, we muzane imodoka. Ako kanya sasa barakwereka umwana wa chief minister ari gusohoka. अरे उसके नाम से बड़ा frust Wari wavuze yuko uriya musore akubongamiye, ariko wabyinanye nawe, nabonye wanabyishimiye. Njye nishimiye kunywa tequila no kubyina njyenyine, sinigeze mwishimira we. मेरा solution. मजा आया कि नहीं? Uburyo nagutwaye wabyishimiye? Kumbe sasa dore ikigabo kiri hano ubanza gishaka kurasa umwana wa chief minister. जो दूसरों को खुशी दे, पता है उनका दिल कितना बड़ा होता है? Waba uzi icyo bita kwishimisha uko biba bimeze? बड़ा। To iyo ufite ibyishimo urabigaragaza. Uyu yagiye kurasa sasa umusore arongera aritambika. Kubera iki kintu kigo gituruka muri carnival buri gihe gihora kinyitambika? Nyumva neza mukobwa. एक तरफ Dushobora kurwana turi muri university, हो जाने का। ariko iyo turi mu kabari cocktail के tuba twabaye umwe. BP no BP. Nta mpamvu yo kongera kurwana, siko bimeze? Ahmad shining off. Umukwe wa chief minister abivuyemo, ntabwo azongera guhangana nawe. भाई वो निकल गया, गोली चलाओ। Aragiye, fata igipimo. Ako kanya to umusore yagize guca mu mbanuka agonga ikigabo atabizi neza, agikubitisha urugi. Umeze neza? Kigabo kiramwitegereza. Umeze neza? Oya, sawa, wiyiteho, ugira ijoro ryiza. Umusore arongera cawu, fata moto ye, fata moto ye igikoresho yita cawu. Ikigabo kigize guca sasa umwana wa chief minister nawe amaze gucawu, ikigabo kirongera kiraswata. Hey! Kigabo kirongera kiraswata. जो लड़का कल पब में था। Uyu mushenzi uturuka muri carnival Yes. yongeye kuza kutwitambika muri kariya kabari. इत्तेफाक है या कुछ और? Department Atwitambitse inshuro ibiri kandi ni uburyo bwiza nari mfite. से उसका कोई वास्ता। Nta hantu na hamwe uriya musore ahuriye n'iyi department y'abari abagabo. तू दोनों चांस मिस कर चुका है। Wa mugabo we, kuba ubuze amahirwe yawe abiri yose, Tara yasi. icyiza ni uko wavana ukigendera. जरूर निकलूंगा। Ndaza kugenda, ariko mbere y'uko ngenda घुसकर उसके ndamanza nje kureba uriya musore mwice, ndamwiciriwe. Reka tuveho sasa batugarure kuri private house muri New Delhi, kwereka sasa ahantu umukobwa arwariye byagenze biti. अचानक से बॉडी के मूवमेंट्स कम Umubiri urimo uragenda ucika intege. Respond नहीं कर रहे हैं। Inkingo ze zimwe na zimwe ntabwo zigikora. नहीं हो रहा है। Nta nubwo imiti iri kugira ikimumarira basi. मेरे पास एक दवाई है। Mfite umuti umwe w'ingenzi, reka tuwugerageze. बोलिए प्रदीप मल्होत्रा जी। Mbwira Pradeep Malhotra. Jaira, umeze ute? Reka ngira akantu kamwe nagusaba. Akira vuga. Dore ngo baratwereke wa mugabo sasa bakatiye urwo gupfa, mubyibuke neza. Raju, ndizera yuko uri kunyibuka. Pradeep Malhotra guturuka muri Delhi. बेटी किसी भी दवाई पर respond Umukobwa wawe imiti nta kintu na kimwe iri kumumarira. तो चमत्कार हो जाएगा। Gusa we nugira icyo umumarira akagusubiza, She will be no more. cyangwa se iyi miti natayinywa ntabwo ari buze kubaho, ariko nagusubiza uraza kuba ugize icyo umumarira. Dore umukobwa disi ari muri koma, dore papa w'umwana ngo aramwitegereza, birababaza. Mwana wanje Parinati, mwana wanje mwiza beta. Dore umugabo ari muri gereza, papa wawe ari hano. Umwana umva kumva ijwi rya se kuri phone, dore ngo aratangira kuzanzamuka akarira. Ndakwinginze ndeba byibuze rimwe mu buzima, ndakwinginze nyitegereza. Umwana ari muri koma, dore ndoki ngo ziratangira kubuja. Uyu mukobwa byagenze ute? Uyu mugabo ni ukubera iki bamukunze? Urasobanukirwa. Urakoze nyakubahwa Raju. Umugabo bahita bamwaka phone. Ndakwinginze mureke mvugane n'umukobwa wanjye rimwe rya nyuma, ndabasabye. Medicine fails. Niba imiti yananiwe, amarangamutima ye gusa urabona ko akora. गलती से अगर ये लड़की मर गई ना, इस देश के आधे से ज्यादा बिग शॉट्स भी मारे जाएंगे। Be careful. चलो बच्चों, मैं Witonde. फिर चलो। नमस्ते। Umeze ute? वो गैंग कल रात को आपके बेटे को मारने के फिराक में थे। Hari umuntu wagerageje kwataka umwana wawe mu kabari mu ijoro ryashize, gusa yamuhushijwe. उसे सुअर की मौत मार। Umugabo atangira kwibuka sasa chief minister uyoboye akandi karere ari kumukaga akamubwira ngo इससे पहले umuntu wese watwaye umwana wanjye w'umukobwa ntabwo agomba kubaho, nta nubwo azarama. Uyu ararakara. वाला और पब में अटैक करने वाला एक ही है। Ndetse umuntu watatse umwana wawe mu kabari ni nawe wari wakwatatse muri carnival. Trace कर लिया है। Ubu ngubu tukaba twamenya agace aherereyemo, ubishatse twamubwiraho cyangwa se tukamwica kwa chief minister. Kwereka sasa uyu ari gusinya impapuro, ni twamubonye ni chief minister w'akandi karere. Ako kanya hari uwamuhamagaye nimero itazwi, private number. Abe inarize. Congratulations. Congratulations. कल तेरी बेटी और मेरे बेटे Umunsi w'ejo umwana wawe w'umukobwa azakora ubukwe n'umuhungu wanjye. We gute byashoboka? सगाई की रस्म नहीं। Utaza kugira ngo ni ubukwe gusa, ahubwo iki ni ikimenyetso cyo kukwereka yuko udashoboye, ndacu ushoboye. होता तो मेरी state Iyo usanga urashoboye, wari gukora ibishoboka byose ukaba warinjiriye muri leta yanjye. और को भेजता। Byibuze hakaba hari umuntu n'umwe ku ruhande rw'umuryango wawe uri hano. सगाई करो। Niba ufite ubushobozi, tinyuka, tinyuka winjire muri leta yanjye nkwereke ibyo nagukorera. में पूरी फोर्स खड़ी है। Niba uzi ko ushoboye, ngwino ubuhagarike ubu bukwe, ntibuzigere butaha ubukwe. घर की मर्यादा के लिए उन्होंने अपनी जान दी। Uncle wacu yapfuye bitewe n'icyubahiro cy'umuryango. वो तो नहीं लौट सकते। Kandi urabizi, uncle ntabwo yagaruka. Gusa kora ibishoboka byose ugarure icyubahiro cy'umuryango. Nyizera, aunty. जिस आदमी को मैंने भेजा है वो बाज है। Umugabo nohereje arashoboye. उड़ान भरेगा। Ameze nk'ininja, ntabwo agaragara, ibidashoboka byose arabikora. Uwo nohereje araza kubikora. मर्यादा Araza kugarura icyubahiro cy'umuryango. होने से पहले Ndetse umukobwa wacu araza guhagarara ku muryango iwacu yinjire. Mumuhamagare aje mukazagire vuba. Dore cya kigabo sasa kiri gushaka ko icyo chief minister kikica n'umwana we. Bajya masasu, bullets, bullets. Bakiri hano babinjiranye to abashinzwe umutekano ni benshi. Faya, masasu, masasu, bullets, bullets, bullets. Icyo bise ambush. Faya, faya, bullets. Bagabo ni benshi yewe. Faya, barica bullet. Yagiye kuzamura pistol, baramurasa. Bagabo barica ako kanya. Dore wa mupolisi ukomeye cyane. Faya, sasu mu kaguru. Wesh, bamufashe. Sir. Nyakubahwa, Yeah. turamufite. छोड़ दो। Mumwihorere. Sir. Mumunzanire. Bring him here. We gasiya, bring him here, mumunzanire. इतनी चढ़ गई कि मुझे अकेले छोड़ के चले गए। We, kubera iki wahise unsiga mu kabari, ukansiga njyenyine? किसका? Nari ngiye kuza kukureba, bigenda ute? CM की Hari umukobwa twahise duhura, umukobwa wa chief minister. तो रुकने का नाम Reba, atangiye kongera kukuvugaho. Mwihorere, uyu munsi ndaza kuvugana nawe. किसी को None se yakubwiye iki? आ रही थी। Yansabye ko twagenda mu nguni ku ruhande ku muhanda. Scene शुरू हो गया, मुझे देखते ही मुआ। Nyuma na nyuma atangira kunsoma, aranyambira. मुझ जैसी हॉट लड़की को छोड़ के अकेले पब कैसे जा सकते हो, ये पूछ रही थी। टल्ली भी हो। Yatangiye kumbaza ngo ni ukubera icyo bari kubyinana n'udukobwa duciriritse muri kariya kabari. आड़े टेढ़े सवालों से मेरा भेजा फ्राई कर दिया। Yambajije ibibazo byinshi, umukobwa ararakara sasa. Chal. Ngaho mbwira Rahuru we. खून में जोश है, उसे मेरे साथ डांस कर। Yari umukobwa muto mwiza. अच्छा गलत। Urumva nari ndi mu mukosa, nakoze ikosa. दिमाग में इतनी सी बात घुसी नहीं रही है। Ariko ntabwo yigeze abyemera. Dog. Eh. ये सुन के मेरा भेजा सटक गया। मैं बोला, मुझे average figure Nararakaye, mpita musubiza ati impamvu nabyinanye n'udukobwa duto kandi duciriritse पसंद है। Nuko ari two nikundira. के साथ चक्कर चलाऊंगा, एवरेज फिगर वाली को ही अपना life. Ubu nafashe umwanzuro wo Ndamubwire. wo kumarana ubuzima bwanjye n'udukobwa duciriritse, umukobwa wa chief minister ngamureka. यानी final. None se wafashe umwanzuro koko? क्यों यार? Kubera iki uri kumbaza icyo kibazo? को पटाऊंगा, कितनी दुआएं देगी मुझे। Urumva ari ikibazo kuba nakwemera gukundana n'udukobwa duciriritse? देना गुनाह है। Hari ikibazo ndamutse ndukunze? Mbwira. Umukobwa ahita mwumva sasa. Ubwo uwo ari kwita agakobwa gaciriritse n'uyu uri imbere ye, yibutse niwe mwana wa chief minister. Oh, twari turi kukuvugaho. बात कर रहा था और तू सामने कैसे? Wageze hano gute? पूरा सुन लिया। Ibintu byose wavuze yabyumvishe. राज की बात बताता। Nyumva neza, hari ikintu nifuza kukubwira. हम दोनों की जो केमिस्ट्री थी ना, तोड़ू। Abantu bose babonye ibintu twakoze nijoro, ukuntu wari wabikunze. मिल रहे थे, सबने कहा मैं कड़क। Gusa ugaragaye nk'agakobwa gaciriritse, ariko nta kibazo. क्या? Nafashe umwanzuro wo gumana nawe. बताएगा। Wafashe uwuhe mwanzuro? Pankaj इतना sure है Koko se? तो कल मेरे घर में एक छोटा सा Urabona rero, umunsi w'ejo dufite ibirori mu rugo. और मेरी दादी से ये Ndakwinginze uzaze witabire ibirori byacu. आओगे ना? Uzaza? Nzaza. भेज देना। Wowe unyohereze location gusa, agace, ibirori byanyu nzabyitabira. पीछे पड़ा हुआ है ना तुझे इसे None se kubera icyo mutumiye mu birori by'iwanyu ni ukubera iki? करने के लिए मुझे साइडलाइन किया उसने। जब कल घर आएगा और मेरी Umunsi w'ejo nabona imbaraga mfite, akabona umuryango nturukamo, fuse हो जाएंगे। Azakira ubwoba, ndazongera kumenyera. Nta. Mumwihorere azaze, tuzamwereka imbaraga zacu basi do. Ariko iyo mbonye abasirikari mbita mbana koko, uko ni bagenzi banjye, ijwi ririyongera. सब कुछ ठीक है ना? Ibintu byose. Bimeze neza, abashinzwe umutekano bose bapanuye, umutekano ni wose. हम और भी ग्रैंड कर सकते थे पर आपने Ubu bukwe bwari kugenda neza, ariko ibyo ndi gukora ndabizi chérie, humura. Ni umugore wa chief minister. लड़की के घर वालों के Ariko gukora ubukwe abavandimwe b'umukobwa badahari भैया को भी बुरा लगा। ntabwo byagaragara neza, ashobora kubabara. Anko mbumugisha uhaguruka, mukobwa wanjye. None se urababaye kuba nta muntu n'umwe witabiriye ubukwe guturuka mu muryango wawe? इस बात के लिए आप सब है। Abantu bose ndabafite, ndi kumwe nawe igihe cyose munshyigikiye, ibyishimo mba bifite. Murabona ko umukobwa wanjye yishimye, mutegure ubukwe bukomeze, siko bimeze? Ni kwa chief minister. Parliament से लेके पूरे देश में इसकी चर्चा होगी। Ubundi ufite amafaranga, gutegura ubukwe ntabwo bitinda, reka reka. Sanjay. भले ही उसे function में नहीं बुला सकते। Ashobora kutaza muri ibi birori byacu, gusa tugomba kubimwereka uko byagenda kose. Mumwohereze akawebu, nabikoze kare, namuhaye link, namwohereje uburyo araza kuba ari gukurikirana ibirori byacu byose bigiye kuba ako kanya. Dore wa mupolisi ngo arahita bicira iseri. Ngwino hano do hano ku ruhande sasa kwa chief minister uyoboye akandi karere. Dore ngo aritegereza uburyo ubukwe bwose buri kugenda, bamuhaye link, ibintu byose ari kubikurikirana tanu kwa tanu. Umukobwa we arishimye. आपका classmate आया है। Umunyeshuri mwigana ageze hano. का दामाद है। Avuze yuko ari umukwe wa chief minister. जल्दी से अंदर भेज। Okay, mubwire yinjire mu nzu, nta kibazo. Daddy को देखते ही बोलती Ngo umukwe wa chief minister yageze hano. निकले निकल। Murekaze mwereke uwo ndi we. Yewe, uyu bamufashe, kigabo bagifashe ako kanya. Dore chief minister ngo arahigerera. एक retired intelligence officer की मदद से आपका पूरा शेड्यूल जान चुका था। Twavumbuye yuko yari afite ikarita iriho ingendo zose wari kuzakora byose, yari ari kubifashwa n'umupolisi wari warasezerewe. उसे लाइफ से retire. Nawe twamwishe. Go! Fire! Masasu! Bullets! No time to lose! Bamunaga down, bamunaga hasi. Za filime z'ubwenge. उनकी थाली नहीं भेज पाया। Iyi niyo mbano ngiye kohereza उठाओ body. uriya mugabo nk'ikimenyetso cy'uko nakoze ubukwe bwanjye neza. Mumufate mumwohereze kwa chief minister ako kanya. Sasa bakiri hano, hari uhageze, nyakubahwa. SP Raghuveer. SP Raguramu. Reporting sir. Niwe uripotinze. Umva uburyo umwana ahita avana ku muyobozi we. आपको safe location पर shift करना होगा sir. Turifuza yuko wakwimuka ukaja ahantu hatekanye, hari umutekano urenze. क्यों? Kubera iki? Information confirm है sir. Amakuru dufite arizewe, nyakubahwa. बहुत बड़ा criminal आपके Umusore waturutse muri Kadapa घर तक पहुंच चुका है। ashobora kuba yinjiye mu rugo iwawe. Yego, yaje gusa yahise apfa. Dore nguyu twamwishe. Uyu aritegereza ngo ni umusore uturutse muri Kadapa, ashobora kuba yinjiye akagera muri runo rugo kwa chief minister. Chief minister ahita asubiza umusore we ati: "Humura, twamwishe." नहीं है sir. Uyu si we mugabo. Patel को आपने मारा था, ये उसका भाई है। Uyu mwishe ni umuvandimwe wa Navini. Navini ni wa mugabo mwarashe. Uyu mugabo mumaze kurasa ni umuvandimwe wa Navini. We icyo yashakaga ni ukwihorera. Patel के एनकाउंटर का बदला लेने के लिए Uyu we yari ashaka guhorera urupfu rwa Navini kubera ko mwishe umuvandimwe we, मारने की फिराक में था, इसीलिए ये आया था। Ndetse agashaka no kubabaza ubuzima bwawe ndetse na famille yawe. Rathore ने जिसे मारने की Umugabo wageze muri runo rugo iwawe का नाम yoherejwe na chief minister, bamwita Jacob. कैसे पहचानता है? Uyu mugabo azi uburyo dukoramo ibintu byacu. गरम खोपड़ी। Tugomba gushaka umuntu utazwi kandi ushoboye. Jacob को बुलाओ। Mugende muhamagare Jacob. Dore Jacob bavuga ni ikigabo gifite ubwanwa. जीता जागता हैवान है ये। Uwo mugabo ni mubi cyane. खोपड़ी का है वो। Yuzuye urwango. से कांपता है। Uwo niwe mugabo bohereje, bamwise Jacob. Jacob niwe uje kukwataka. Do Jacob ni nani? Za filime z'ubwenge, komi number one. Fe ndasobanura ko kanya hari telefone yasonye sasa. Jacob साहब। Yego Jacob, mbwira. तमाम soap चाहिए। Ndagira ngo mundegurire ibyo ngeneye na RDX. का plan है क्या? Ibyo ni ibitwaro bya kirimbuzi bikomeye, ko wagira ngo ushaka guturitsa Hyderabad. कुछ ऐसा ही समझ लो। Ni kimwe nabyo, biraza kuba byateguwe. Dore Jacob, umugabo ufite abarara benshi, bisobanuye ko ufite imipango irenze igipimo. Ninde muvandimwe? CM. Turaza kwica CM, chief minister, meya. Yewe data we, umugabo akimara kwitsa izina chief minister, dore abarara bose ngo imodoka ziraturika. Do imodoka ziraturika. Yewe, uyu ni Jacob. Do. Do giti ku mutima, akimara kwica ijambo ngo bagomba kwica chief minister we, bigenze bite? Ako kanya zwe zwe zwe. Do uyu ni nani? Za filime z'ubwenge, komi number one, ijambo ku rindi, ubumwe n'imbaraga Musanze. शेर शिकार पे निकला। Intare yatangiye guhiga, tiger yatangiye guhiga. Bagabo bavayo.